mbifurije ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze abakunzi b'ikigano Health Zone mukomeze mugubwe neza ndabashimira urukundo mukomeza kutugaragariza umunsi ku munsi mukurikirana ibiganiro byacu tubategurira Imana ibahe umugisha nge ndi muganga gira neza Fiacre niba ushaka kugira ubuzima bwiza ukeneye kwita ku buzima bw'ibihaha byawe kuko ni kimwe mu bice by'umubiri bikomeye kandi by'ingenzi ndakubwira ibiribwa bigera kuri 20 warya mu buzima bwa buri munsi ukarushaho kugira ubuzima bwiza ndetse n'ibihaha byawe bigakora neza nkuhaye ikaze mu kiganiro ibaze kuba warwara indwara z'ibihaha mu by'ukuri ufite ubushobozi bwo kugira icyo wakora hakiri kare ukaba wakirinda ugacukubiri n'izi ndwara zizahaza umubiri duhereye ku myuka y'inganda ihumanya ikirere itabi ndetse n'ibiryo byo mu nganda ibi byose n'ibindi byinshi byangiza bikomeye imyanya y'ubuhumekero noneho niba usanzwe ufite izi ndwara urugero nkasima ibi byose maze kuvuga byatuma uzahazwa n'indwara cyane ubushakashatsi bwerekanye ko guhindura imibereho yawe ugahitamo imirire myiza ibi bigira ingaruka nziza ku buzima bwawe noneho by'akarusho imikorere y'ibihaha wakibaza rero ngo nibihe biribwa warya ukagira ibihaha bikora neza reka mbikubwire ntucikwe umwanya wa mbere ni tungurusumu tungurusumu waziteka mu mafunguro yawe ya buri munsi kandi zigakomeza kugira akamaro umubiri wawe nkuko tubitesha Medicon Use Today guhekenya tungurusumu ni burebyiri mu cyumweru bikugabanyiriza ibyago byo kurwara kanseri y'ibihaha ku kigero cya 40%. Si ibyo gusa kandi Medicon Use Today ikomeza ivuga ko no ku barwayi ba kanseri y'ibihaha kuzirya bibafasha cyane kuko zituma uturemangingo tudakura ku bukana bukabije atari n'ibyo gusa tungurusumu zifite ubushobozi bwo gukiza inflammation ku mubiri ikabifasha cyane ku bantu barwaye bronchite hamwe na asima ese wowe hari kandi kamaro waba uzi ka tungurusumu mu buzima bwa buri munsi bidusangize muri comment ku mwanya wa kabiri ni tangawizi tangawizi kimwe na tungurusumu ni bimwe mu bihingwa bikoresho cyane ku isi kandi ku migabane yose nta yindi mpamvu byihisha inyuma uretse akamaro bifite uyu mubiri usibye kuba itanga impumuro nziza mu binyobwa byiganjemo icyayi tangawizi ikungahaye ku ntungamubiri nyinshi zitandukanye ku mwanya wa mbere turahasanga ko tangawizi ihangana na inflammation zibasira umubiri iyo bigeze rero ku bihaha ifasha cyane abarwayi ba bronchite kumera neza ibimyira cyangwa mucus secretion zakitekera mu bihaha bigatuma umwuka udatambuka neza tangawizi irabirwanya cyane ikindi nuko ituma amaraso atembera neza mu bihaha umwanya wa gatatu turahasanga amafi amafi akungahaye ku ntungamubiri nyinshi umubiri ukeneye mpereye ku myunyu ngugu amafi akungahaye kuri zinc na selenium hamwe na vitamine B gusa ku bantu banywa itabi izi ntungamubiri baba bafite nkeya bitewe nuko umwotsi w'itabi ugabanya cyane izi ntungamubiri kandi burya ikindi amafi arimo intungamubiri za omega 3 zikomeza ubwirinzi kamere bw'umubiri ndetse n'ibihaha ntibirwaragurike ndetse izi omega 3 zifasha n'ubwonko gukora neza niyo mpamvu ari byiza kurya amafi imboga z'icyatsi turazisanga ku mwanya wa kane izi mboga zirakize cyane ku ntungamubiri nyinshi zifasha ibihaha gukora akazi neza gusa icyo ntatindaho cyane kuri izi mboga n'ibinyabutabire zibitseho bishwanyaguza ndetse binayungurura umwuka uhumanye ndetse n'umunyu ngugu witwa magnesium cyangwa magnesium ufasha ibihaha kwaguka ndetse no gukora bidasobanya izi magnesium zikaba zikora kandi kazi gakomeye ko gukomeza utuyoboro duto tw'umwuka twitwa bronchioles abantu kenshi bazahazwa n'indwara z'ibihaha baba bafite umunyu ngugu wa magnesium mukeya mu mubiri wabo niba rero wiyiziho iki kibazo ni byiza kurya izi mboga z'icyatsi ziganjemo dodo amababi ya beterave epinari esombe n'izindi nyinshi zitandukanye ku mwanya wa gatanu turahasanga ikiribwa cyitwa beterave beterave ni imwe mu mboga zikunzwe cyane ku migabane yose y'isi bitewe n'intungamubiri zibonekamo ndetse n'uburyo itegurwa mu buryo butandukanye kandi karushaho kugira uburyohe bwayo ntagereranywa ikungahaye kuri byinshi ibihaha byawe bikeneye kugira ngo bikore neza umunsi ku munsi urugero nk'ikinyabutabire cyitwa nitrate gituma imitsi itwara amaraso irambuka
ndetse igakora neza. Beterave zikurinda umuvuduko ukabije w'amaraso, ndetse bitewe n'uko zikize ku butare cyangwa fer, bituma ugira umwuka mwiza wa oxygen mu mubiri wawe. Zikungahaye ku munyungugu witwa potassium ndetse na vitamine C. Ibi byose mvuze bituma ibihaha bikora neza, bityo ugaca ukubiri n'indwara zifata imyanya y'ubuhumekero. Pome turazisanga ku mwanya wa gatandatu. Benshi bibwira ko pome zirya abana, ariko mu by'ukuri siko bimeze, n'abantu bakuru barazikeneye kugira ngo birinde indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, kuko zizwiho gutuma ibihaha bitananirwa na gato, bigahora bikora neza buri gihe. Cyane cyane pome zihangara indwara nka sima ndetse na kanseri ifata ibihaha. Ese waba ukora iki ngo wirinde izi ndwara? Mu byo utekereza, pome ze kwisunga. Pome zirakize cyane kuri vitamine C, ibinyabutabire by'icuburozi umubiri cyangwa antioxidant nka flavonoids. Umwanya wa karindwi turahasanga turmeric. Nubwo zitamenyerewe cyane naha mu gihugu cyacu, ariko turmeric ni nziza, yakoreshwa mu binyobwa, ikindi yakoreshwa nk'ikirungo mu byo kurya. Gusa ifasha cyane ibihaha bigakora neza. Irimo ikinyabutabire bita kakamine, irwanya inflammation, urugero nk'indwara ya sima ndetse n'izindi zifata imyanya y'ubuhumekero. Ikimyira cyangwa mucus secretion zishobora gufunga imyanya y'ubuhumekero, turmeric irabicagagura hanyuma ikabikura mu bihaha, bityo umwuka ugatambuka neza. Umwanya wa munani turahasanga ibihaza. Iyo bigeze ku buzima bwiza bw'ibihaha, tubona ko amafunguro yiganjemo ikinyabutabire cyitwa carotenoid ndetse na vitamine C ari ingenzi cyane. Rero ibihaza birabifite byose uko mbivuze. Bimwe mu biribwa ubushakashatsi bwemeje ko ari byiza ku mikorere y'ibihaha, ku bantu banywa itabi rirabangiza cyane, kugeza ubwo rica intege ibinyabutabire byica ubukana bw'umwotsi w'itabi. Niyo mpamvu ari byiza kwirinda kunywa itabi. Ku mwanya wa cyenda turahasanga urusenda rutukura cyangwa chill peppers. Nubwo atari byiza kurya urusenda rwinshi, ariko iyo rutunganijwe neza rugira umubiri akamaro kandi rukaribwa. Mu rugero, usibye kuba rusukura mu mazuru, ikindi rusukura imiyoboro y'umwuka mu bihaha, rukaba rubifashwamo n'ikinyabutabire cyitwa kakamine, kandi rukungahaye kuri vitamine C nyinshi cyane. Umwanya wa cumi ni amaronji. Si amaronji gusa, ahubwo n'indimu, byose bikize kuri vitamine C ihangara amavirusi yibasira ibihaha, harimo na coronavirus. Bityo rero kuyarya kenshi bifasha ubwirinzi bw'umubiri gukora neza, bityo indwara ntizikuzahaze, umubiri ukagira imbaraga. Ikindi kandi nuko vitamine C tubona mu maronji ituma indwara ziterwa n'amabakteriya zitakuzahaza, ndetse kandi zinagufasha guhumeka neza udahirita, kuko umwuka winjira neza mu bihaha nta mbogamizi. Ku mwanya wa cumi na rimwe turahasanga inanasi. Inanasi ni urubuto rwiza rukungahaye ku bushobozi bwo kwica uburozi bwangiza ibihaha ndetse n'ibindi byahumanya ibihaha. Vitamine C dusanga mu nanasi zifashijwe n'ibindi binyabutabire dusanga mu nanasi bifasha ibihaha kwitsamura ndetse no gukorora, kuko birinda ibihaha imyanda yose ishobora kubangamira guhumeka igihe winjiza umwuka ndetse n'igihe uwusohora, kandi ibi bigakorwa utagombereye gukoresha imbaraga nyinshi. Ikindi nuko inanasi ikungahaye ku musemburo witwa bromelain, ushwanyaguza utunyangingo duto two mu bihaha dushaje kugira ngo habashe kwirema utundi dushyashya. Ku mwanya wa cumi na kabiri turahasanga yahuruti cyangwa yogurt. Usibye kubifasha mu igogora ry'amafunguro, yogurt ifasha n'ibihaha gukora neza cyane. Duhereye nko ku myunyungugu dusangamo nka calcium, potassium ndetse na selenium, niyiza ku isonga muri yahurute. Ikizwi nuko calcium dusanga muri yahurute yiyongera mu mubiri, bikawufasha kurwanya indwara zifata ibihaha ku kigero cya 30%. Ku mwanya wa gatatu turahasanga isambaza ndetse n'indagara. Ndetse n'andi mafi muri rusange, isambaza ndetse n'indagara bikungahaye kuri omega 3, ariko nyinshi cyane, kandi zirimo izindi ntungamubiri nka calcium, selenium ndetse na iron cyangwa ubutare. Rero ku bantu bafite ikibazo cy'ibihaha, isambaza ndetse n'indagara birabafasha cyane, bityo bakarushaho kumera neza, kandi dore ko zitanahenda
habe na gato. Ku mwanya wa 14 turahasanga inkeri. Inkeri ni nziza cyane, noneho iyo zibaye izubururu biba ari akarusho cyane birushijeho. Izi zifasha ibihaha gukora neza, bityo rero zigatuma amaraso atembera neza mu bihaha ndetse umwuka nawo ukageramo neza. Ibi bikagira umumaro mwiza cyane ku bantu bafite indwara nka sima n'izindi zibasira ibihaha. Zifasha ubwirinzi bw'umubiri, noneho zikongerera umubiri vitamine ya A ndetse na vitamine ya E. Ku mwanya wa 15 turahasanga amashu. Amashu arimo intungamubiri zifasha ibihaha, nkuko tubikesha Medical News Today yuko amashu agabanya ibyago byo kurwara kanseri y'ibihaha ku kigero cya 5%, kandi akize kuri vitamine C nyinshi. Ku mwanya wa 16 turahasanga ubunyobwa. Ni byiza kuko bukize kuri seleniyumu nyinshi irenze 100 ku kigero cyabugenewe, kandi ibi ni byiza ku myanya y'ubuhumekero yawe kuko binakurinda kanseri y'ibihaha. Kandi ni byiza gukunda kubuhekenya kuko bikomeza ubudahangarwa bw'umubiri ndetse umubiri ukagira imbaraga, bityo bigafasha ibihaha gukora neza bidakumirwa. Ku mwanya wa 17 turahasanga inyanya. Usibye kuba waziteka mu isosi, ikindi nuko wazirya nka salade, kandi nizi zibuza kugumana uburyohe bwazo. Burya inyanya ni igihingwa cyamamaye ku isi yose, bityo zinazwiho kuba zibitse ubudahangarwa bufasha ibihaha gukora neza umunsi ku munsi. Ku bantu bazirya, zikungahaye ku kinyabutabire cyitwa lycopene gifasha ibihaha cyane kwaguka ndetse no gukora neza, cyane cyane ko ibihaha bikora bidasobanya. Ku mwanya wa 18 turahasanga ubunyobwa bwa macadamia. Ubunyobwa bwa macadamia ni isoko nziza ya magnesium ndetse n'imyunyugugu ifasha imikaya gukora neza ndetse no gukora neza bidasubirwaho. Ibi byiyongera kuri omega 3. Ikindi kandi nuko bikungahaye kubitera imbaraga. Ibi byose bikaba bifasha ibihaha gukora neza. Ku mwanya wa 19 turahasanga ibitunguru. Ibitunguru bikungahaye ku kinyabutabire cyitwa flavonoids kirwanya asima, kandi nanone kikaba gikomeza imitsi igakora neza. Iyo mitsi ikabitwara amaraso ku bihaha, bityo bigakora neza buri munsi bidasobanya. Nkuko tubikesha Sierra Star, uko ibitunguru wabirya kose bigumana ubwiza bwabyo ndetse n'umumaro wabyo ku mubiri. Ku mwanya wa 20 turahasanga karoti. Karoti ku buzima bw'ibihaha ni ingenzi cyane kuko zikize kuri lycopene ihangana n'ibibazo by'ibihaha, cyane nk'uko tubikesha Sun Warrior ivuga ko umutobe wa karoti utera imbaraga kandi ugafasha ibihaha cyane kuko bitarwaragurika, ukarinda kanseri y'ibihaha abantu banywa itabi. Ubuzima bw'ibihaha ni ingenzi ku buzima bwawe kuko kuba bikora neza umubiri wawe wose ubukora neza. Haranira icyatuma ibihaha byawe bikora neza, cyane cyane wifashisha amafunguro karimano maze kukubwira. Dore ko byinshi twabonye wabasha kubibona ku giciro gitoya kandi kikoroheye. Niba waryohewe n'ubutumwa buri muri iyi video, ukande kuri like na share, biratugeraho rwose. Nsoje nkwifuriza kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Niba utarakora subscribe, yikore utazajya ucikanwa n'ibiganiro byiza nkutegurira umunsi ku munsi. Njyewe ndi muganga Gira Neza Fiacre wabagezaho ikiganiro Health Zone. Wadukurikira kuri Facebook page yacu, kuri Instagram, Twitter na website yacu yitwa www.rwandatalent.com. ukadusangiza igitekerezo cyawe. Mugira amahoro y'Imana, ndabazirikana cyane naho ubutaha.